kese zagiye zivugwa hajya ko havugwa kese ya Sahaba havugwa kese ya Rafael Yorke bana bavuga bati aba bakinnyi ko ari abakinnyi beza niba harabayeho amakosa umuti ntago kwari kubaca cyangwa se kubakura muri squad kubakura muri groupe na bagenzi babo ahubwo nk'abakinnyi kandi noneho bakiri n'abatoya byari kuba byiza kurushaho ahubwo begerewe kurusha ko bashyirwa ku ruhande baterwa amabuye nizo kesi isa nkaho zagiye havuzwe ko harimo no murumva no mu birebana n'abayobozi nabo hari ukuntu nabo umutoza nyine bagerageza kumwaproachinga ariko ntabereke ikintu cyo gusa naho ari ikintu kigaragaza ko ibiganiro bitagenze neza amagara kumwunganira kuko urabyo akiva muri Nigeria ejo bundi bavuye gukina na Nigeria itangazamakuru imubaza ku masezerano ye yaravuze ati ngewe ni gute abantu bashaka mu masezerano bakambaza ngo ndifuza ko nahembwa ngaye cyangwa se ndifuza iki kandi ari bagomba kumbwira ngo amasezerano tugiye kuguha akubiyemo ibi nibi umushahara tuzaguha n'uyu wenda logement bizaba bimeze gutya na gutya bo bakambwira uko babitekereje none ngiye nkaza mvuga ngo nkurikije ibyo mwambwiye ndabona byahura avuga ngo nyine approach bakoresheje mu bijyanye no kugira ngo bamwongere amasezerano ntabwo yayishimiye kandi ariko n'umutoza ntabwo ajya hisha rwose ikintu kimuri ku mutima ahita bitangaza akabishyira mu itangazamakuru bimwe mu bibabaza n'abayobozi bamukuriye namenye ko rwose uburyo uyu mutoza hari ibyo rimwe na rimwe abwira itangazamakuru bo bakabyumva mu itangazamakuru kandi atarabibwiye abo bayobozi bwo ni ubuyobozi bukuru bwa federation ndetse na ministeri kavuga ati kuki utazi tubwire ngo ibintu sinabyishimiye ahubwo twe tukazabyumva mu itangazamakuru kutishimiye wenda approach twakoresha kugira ngo tugwe amasezerano ubwo rero biragaragara ko ibiganiro byanze bikunze mu buryo bumwe cyangwa ubundi bitagenze neza hakikubitiramo nuko umugaragu bigaruka bavuga ngo yari yarabwiye kuva na mbere ko ashaka kuzasoreza umwaka iwabo mu Budage kuko burya ngo niwo muco we aho yaba ari hose akazi kose yaba arimo agomba umwaka ari mu Budage update yanyuma mbonye no ko agenda uyu mugoroba ariko kibaza ikintu kigaragaza ko atari biruhuko nese ukibaza ni gute umutoza ufite akazi ashaka gusiga akazi akajya mu biruhuko kuko kwezi kwa 12 harimo akazi kakabaye kamureba harimo akazi kipe y'igihugu akina mu minsi 12 na South Sudan ugomba ko yahamagaye none se wajya mu biruhuko ufite akazi ntabwo bishoboka ahubwo ikigaragara cyo nuko ibijyanye no kongera amasezerano no gukomeza gutoza ikipe y'igihugu Amavubi ntabyo uko kwezi kwa 12 zari agreements habayemo vabo cyangwa se byari byo kuganira ariko none uvuga ngo bitarajya mu nyandiko hatarajyaho kashe vuga ngo ukwezi kwa 12 uvuga ngo byari ibintu biri aho ngaho ariko hasigaje ko azabyemera ndetse nabo bakaza kubyemeranya we icyo gihe yarategereje kumenya ngo ese kontra abanyifuza iranganite irareshite iri miki nize cross zirimo ibyo rero byo kuba harimo utwo tuntu twavuga tutudete ku ruhande dutuma hari impande zimwe na zimwe badahurizaho bose 100% ko umutoza bakomezanya ibyo byatumye bavuga ati why ngewe why naguma hano nkomeza forsa reka mbanze ngende ningenda mu gihe ntagihari nabo ubwo bazicara bikoresha akanama umwaka nujya gutangira nabo barabizi ko mu bigo cyane cyane ngo bizabijyanye n'ikipe y'u Rwanda harimo icyo kintu tugiye kugaruka mu kakiri bana n'uburyo u Rwanda ushobora kuzahabwa kwakira cyane ubu turacyafite uburyo amahirwe ko dushobora kuba twakira cyane urumva ko mu kwezi kwa kabiri hari possibility yo ku ikipe y'u Rwanda ishobora kuzitabira icyo gikombe cya Afrika cy'abakino kina imbere mu gihugu akavuga ati rero reka ningenda ntahari ubu ngubu ntakomeje nabo bazafata igihe kinini cyo bizatuma bicara bitekereza bakore iyo namarebe bavuga ati ese koko uno mugabo dukurikije services ze ni umugabo dukeneye kuko arashaka kubakubita ako kantu yari bakose kamera ko babwira ngo nge imyaka yanjye irageze ngiye mu gihe cy'ikiruhuko ariko David ni ibintu bigomba gutangira gusobanuka hakiri kare kuko no kuvuga ngo tugiye gukina na Sudan imikino ibiri sibyo ntahari iratozwa na Rwasamanzi na Kocha Murisa wenda ku ruhande rumwe nk'abanyarwanda turavuga duti ni ikintu cyiza na batoza basanzwe bongirije kandi n'abatoza bamaze igihe muri shampiyona mu by'ukuri n'abakinnyi b'abaroko benshi barabaza benshi baranabatoje sibyo ariko noneho nuvuga ngo ahantu ministeri na Ferwafa nta gahunda yo kuryama ihari kuko turamuka tugiye muri CHAN muri uko kwezi kwa kabiri uri kuvuga uri kumva ni ukuvuga ngo tugomba kujyayo tuvuga duti hari umutoza mukuru runaka dufite head coach urumva uzwi uhari ariko nanone twongera kwibuka kuko no mu kwa gatatu dufitemo match ebyiri Nigeria na Lesotho mu gushaka igikombe cy'isi dufite match ebyiri match za Nigeria na match ya Lesotho ahanga mu kwezi kwa gatatu ku itariki 17 z'ukwa gatatu na 24 z'ukwa gatatu umwaka utaha Nigeria nizabanza ku 17 dukinere Lesotho kuri 24 ni ukuvuga ngo ugiye kureba ni igihe cyegeranye niba ari ugomba kuzongererwa amasezerano akagirirwa icyizere ubwo ni ibintu bigomba gukorwa kare kugira ngo atangire no gutegura ikipe y'igihugu hakiri kare niba ari n'undi mushya bazashaka bagomba gutangira
kubwira abashaka nyine bagatangira kubidinga abashaka kuzatoza ikipe y'igihugu batangira bagadepoza ibyangombwa byabo amaseve yabo tukareba nyine ukwiriye kuzadufasha. ari ikintu mbona cyafasha nko muri imikino yo gushaka ya CHAN ushaka kuyiha abanyarwanda kuko n'ubundi umutoza mukuru si ngombwa ko atozana ikipe CHAN ubundi byavuga ngo reka mfate umunyarwanda atoze ekipe CHAN ndetse ninabona itike muri CHAN izaba ifitwe n'uwo munyarwanda cyangwa se undi mutoza utandukanye n'umutoza uzaba ari mukuru wenda wo bazazana kugira ngo atoze imikino ya World Cup qualifiers ko ntabwo ari ngombwa ko umutoza mukuru abatoza bari bafashe uw'imbere mu gihugu atoza ab'imbere n'ubundi muri imikino ya CHAN bicari bitonze bategeze ku mutoza bagomba kuzana byibura ukwezi kwa mbere kuzajye kurangira baramaze kumubona. Cyo nicyo dusaba ubundi Ferwafa nuvuga ngo ibyiciro byose by'amakipe y'igihugu yakaba afite abatoza bayo nuvuga ngo hari ekipe senior iyo kipe ikina ayo marushanwa ya CAF nuvuga ngo gushaka itike ya AFCON gushaka itike kombe cy'isi agomba kuba ari umutoza mukuru ari Thorsten Frank Spitzer ariko ikipe ya CHAN yakaba nayo ifite umutozo kwayo kuko nuvuga ngo kugabanya za nshingano z'umutoza no gukurikirana byari n'umutoza yahamagaraga ikipe abakinnyi bari gutegura imikino yo gushaka igikombe cya Afurika ariko akanahamagariramu anajyanira na rimwe no kuvuga ngo reka nanategure n'abakinnyi nabo bazakina n'ikipe ya Somalia cyangwa se bazakina n'imikino ya CHAN byakabera ko Ferwafa izajya ivuga ngo ikipe y'abataranje imyaka 23 ikipe Olympique ifite umutoza wayo y'abataranje imyaka 20 ifite umutoza wayo ikipe senior ifite umutoza wayo ariko na CHAN nayo ikagira umutoza ku buryo azajya agira izo nshingano zo kuvuga ngo ngenda kurikirana ibijyanye n'urwego rw'ikipe yanjye kuko nk'ubu nkangahane twakabaye dutekereza Frank Spitzer mu gihe ino kipe ya CHAN yakabaye ifite umutoza. Urakoze cyane ubwo indi nkuru twasorezaho ku Rwanda ni iriya yo gusimbura Kenya Axel biramutse bibaye u Rwanda rwa rubyungukiyemo abasportifu bakwishimiye. Yes rwaba rubyungukiyemo iki gihugu cya Kenya.